Dusabire Kiliziya ntagatifu ari yo kimenyetso cy'umukiro, umukiro wa mwene muntu, we wayihanze akayishinga ku rutare. Nyagasani nyir'impuhwe nyihishe ubusengesho ryawe. Nyagasani, dusabira isi yose yugarijwe n'icyorezo cya koronavirusi, ugira ngo witanze ku musaraba agacura abo yaremye, aba ariko ashakira umuti n'urukingo isi yose. Nyagasani, dusabira abahanzi bahangana urukundo rushaka amahoro n'ijuru, ugira ngo inganzo zabo zisendere ubuhanga n'ubumenyi, wowe ubaho ugategeka iteka ryose. Amina. Nyagasani,